Nawe ukomeza umbwire ya magambo hajya ngo ngwiki. Yanywa rwose ushira inyota, ntugire ikibazo, amafaranga arahari. Agiye ngo nta kigenda, ngo ntacyo nshoboye, ngo nta kigenda, umva niba ngo binaniye bazambwira ngo bazabyikorera. Nigira ikibazo basanze ufite inda y'amezi 4. Rero iyi ni ishuka y'umwana. Murakoze cyane. Imana iguhe. Mana yanjye, sinzi ko inda yanjye yavamo umwana w'umugisha kuriya, nzagukorera. Papa mugi, mwana wanjye uzanye mw'imbeho wowe kuko. Sinakubwiye ko nabigukumbuye. Gogo. Urabona ukuntu usa neza neza cyane mu rugo. Musa mwiruko. Hano neza neza. Bose murasa. Turasa ibikama. Umwana mwiza. Urabona Imana itarabikoze? Yabikoze. Sha warasenze kabisa, umva wasenze n'ayanjye urayasenze. Ako twari tumaze kwiyeba. Zikora n'igiye kuzamuharika. Ni ukuri. Reka. Ukuri bararabika. Iyo mbona yarengaho nk'ikindi gihe nari maze kurambirwa. Oya, Imana isubiza mu kwiheba. Ariko urabona ukuntu turi mwabisha. Umva yatinze ibisubiza, umva Imana buriya ni igitangaza. Umva neza kandi. Reka nongere nguterure nawe. Nawe ushobora gukunda nawe ugakamya. Cyezo gutera umwana cyane igihugu cyanjye. Nawe we umwana uretse no guteruye. Oya, gusa nturamuhaga mbere. Ntabwo ndamuhaga. Amezi 9 wamutwise. Umva rero nkubwire kuva mu gihe kiriya kirori cyo kwita Mugisha, ubonye ukuntu abantu bishimye. Yewe, abantu bari benshi, n'aba bari bajyaga batuvuga, uzi ko nabo baje. Bari bakoze n'isoni baba. Abadutwerereye. Umva ubu ngubu rero umwana agiye gutangira muteganyirize, sibyo, azagira ubuzima bwiza, sibyo Mugisha wanjye. Ndagukunda. Sawa, reka mbese mu nzu. Umva se. None se bo. Arabura amezi 3 gusa. Tukamukora anniversaire none ikirori cy'igitangaza. Umva nanjye ibyo mfite byose urabona ko umutungo namaze kuwegeranya, sibyo? Uwo munsi tuzajya tumwe duserebure. Sibyo, ubu ngubu ni ugutumira abaturanyi ibiki rwose. Ndabona ntacyo, reka mbe mufite ibiryo rero ndimo ndabireka. Sawa, reka mbe dusubire hano mu nzu. Ndagukunda. Ndakunda cyane. Ariko cuka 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 cuka. Uyu munsi twizigamye menshi. Nibyo, tugomba kwizigama menshi kuko akenshi tuba twanakoze cyane. Mwarakoze kungirira icyizere nyuma y'aho uriya mugore wari umubitsi wari umaze imyaka 8 utubikira akaba yarabyaye, mukangirira icyizere nkaba ari jye usigaye ubika amafaranga y'itsinda. Uzatubikire neza twakugiriye icyizere. Burya nanjye ndiyizera. Umuntu azayafata akwiriye nta kibazo afite yakoresheje. Ibyo muri iki gihe umuntu agomba kwizigama akagabana neza akiteza imbere ndetse bigafasha n'igihugu muri rusange. Ndabona hari umuntu unyoherereje amafoto kuri WhatsApp ya moto, nimuze mbereke. Muze turebe we. Ndabona banyoherereje kuri WhatsApp harimo na moto atari meza. Ese ko mbona ari meza cyane. Mbega amafoto. Gusa ni umuvandimwe wawe. Ni mubyara wanjye uri i Burayi Imana. Meza ni Reba n'umugore we yashatse. Naringize ngo ni n'umusore ngo nzamwibarize. Burya nta i Burayi hasa. Ni meza cyane. Aha ni i Burayi. I Burayi ni ukuhasa. Ni heza. None se uyu mukobwa se umukobwa ndi kubona. Uwo ni umwana wa mubyara wanjye. Uyu mwana rero wa mubyara wawe. Ndamushaka ume namba ningabana mu itsinda nzamuhamagare dusohokane kabisa. Warabye se? Kabisa namubonye rwose namushimye. Cya gikapu cyanjye kiri he? Cya gikapu cyanjye Igikapu cyanjye ninde ugitwaye we? Oya nimumbabarire mumbwire vraiment. Ninde muntu ukijyanye? Ko nta muntu wagize aha ngaha. Oya sha nimumbwire, none se ko nari ndimo mbereka amafoto kigiye hehe? Ku mana yanjye, ubu si ibintu biki koko? Ureba ko ugihetse. Oya ngihetse se wowe ndagiheka sinkumve. Ubu se kirahagana he? None se ko twanakirambitse gutya iruhande rwanjye, kandi wowe ni wowe wari uri iruhande rwanjye. Oya none se kigiye he? Nagiye muri telefone sinakibonye. Nakirambitse iruhande rwanjye, kandi ni wowe wari uri iruhande rwanjye. Oya nimumbabarire mumbwire, none se ko twari turi kumwe kigiye he? Oya nimumbabarire mureke kunsaza. Cyari kirimo ya mafaranga yose twizigama. Cyari kirimo aya mafaranga yose twizigama. Harimo n'ayanjye bari bampaye nari mvuye Ibyo ntabwo wabitubwira pe. Itsinda twaribwira ngo Ngo ushakire ahandi. Nimumbabarire, ubuse ni uku tugiye kujya dukorana namwe. Cyangwa wagambanye n'abajura baraza barakijyana. Ariko mana we, ngambana n'abajura njyewe. Harimo n'amafaranga yanjye nari mvuye kurotira kuri banki. None se wowe reka nkubaze. Nimumbabarire mukajya mugira. Reka nkubaze, kuki wabonye wagiye kutwereka muri telefone ukakirambika hasi? Mwebwe se ko nta wanyibukije ko kiri mu uko gize? Ariko mama mugi, nta mwana na n'ubu ntaraza. Mbese yagiye mu materaniro n'abandi bana? Ariko se kuva kare mu gitondo abandi bana baje ariko we ntaraza. Abandi batashye? Kare. Umva uyu mwana agiye kunanira. Yicarana n'umwana agacyayi. Kuki? Abana bose. Uzi bamwe bajyanye mu gitondo bose baraje. Si umwana uko tunaniye kuba. Ariko uzi n'ibindi? Reka njye kureba. Ngiye kureba ko yaba yarumbiye muri ya mafilimi hariya mu mateleviziyo kwa Gasipari. Gusa Mugisha arananiranye nuko. Reka nyaruke ahubwo no gutinya. Uriya mwana aramutse ananiwe. Nyaruka ubwo ndaba mbona umuzanye. Reka ngende. Ubu narabyaye. Naherekeje abandi. Umwana wanjye wo ko Satani ari kumuteranya ubwoko ki? Muraho. Amakuru. Amakuru ni meza. Musanze ngiye. Nje kureba umuhwanyi wanjye. No Mugisha. Kabisa. Musize mu rugo ngaho ugenda. Urebe nanjye hari aho nyarukiye. Yego. Mama Mugi umeze? Meze neza. Yego mana yanjye warabyutse. Umeze ute? Karibu. Urakoze cyane n'ukuri. Ariko mama Mugi warabyibushye. Se nuko utamerukaga yaciye iminsi. Izi bintu byambaye ni ibiki se? Amafaranga yose narikuye mu itsinda bayariye. Umva ubu ngubu ndakubwiza ukuri ko ntatekanye. Ubu nabuze amahoro mama Mugi ngabungire bariya bantu. Abanyamuryango urabakizwa n'iki? Ni ukuri Mana yo mu ijuru sinzi icyo nshobora gukora kuko ubu ngubu umutima wanjye wabyimbye. Mama Mugi biranyoroshye. Biranyoroshye utari igikapu kirimo 850,000 n'amafaranga 600. Mama Mugi ni ukuri nta ko ari menshi. Niyo mpamvu ese bayakwibye gute? Urabona dore nari ndi kuri ya telefone yanjye hari umuntu wahise anyohererezaho ubutumwa message nagiye kumva numva iraje ngiye kubona mbonaho amafoto meza mpita mbwira n'abo twari turi kumwe ndababwira nti dore umuntu unyoherereje amafoto kuri WhatsApp nawe uri kuyabona ngahe ndababwira nti noneho igikapu cyakubera n'ukuntu cyari kiremereye nanjye nari mvuye kurotira 2,000,000 nkirambika gutya iruhande rwanjye tujya kureba muri WhatsApp sinzi ukuntu umutima wankubise nkebutse gutya. Mbajije abo twari turi kumwe bahita bangira umusazi. Mama muke ndagira ngo kubwire ndabivuga muke. Wasanga ari abantu mwari muri kumwe bayajyanye. Abanyamuryango nabo bangize umusazi. Ukunda kumarira iki? Bangize umusazi mama muke nabuze ahantu najya. Urabona mu rugo nabo sindi bubabwire ngo 2 miliyoni nazirotiriye zirangije ziragenda. Ndabigira nte koko? Ahubwo reba ko atari abanyamuryango baguhamagaye ntabwo waba. Yo mana. Mwaba mwamboneye cya gikapu se? Mwaba mwamboneye cya gikapu? Yo sha nyine kwa kundi bakinyibye nataye umutwe nagiye kureba na mama Mugisha nawe ubona ibyo ndimo ndamutekerereza. Mbonye umpamagaye ngira ngo igikapu mwakimboneye. None se mbigenze nta kundi nyine. Sawa ibihe byiza. Ntacyo. Ufashe iki? Mama Mugisha. Ahubwo ukuntu buriya kubikira abanyamuryango bivuna nanjye byarangoraga. Umva nabuze ahantu navugira ibyo kubwira ni ukuri. Umva rumubwira. Ndabaza umutware yaragiye kureba umwana nyine nawe yagiye mu itondo ntaragaruka. Ndaza ndamazi ko udufaranga afite tukurwano tukuguriza. Mama Mugisha ni ukuri Imana yazaguha kandi waba ubyaye. Ke wihangane. Imana irabikora. Yego. Reka mwerekeze. Urakoze cyane. Mama Mugisha reka ngende njye mu rugo. Ariko Imana ihangane humura hari igihe yaboneka. Sinabikiye amatinda inshuro nyinshi sinigeze nyiramara. Mabuja rwose ahantu ubona utabinjombesha. Ahantu ngenda ashaka kuhagira neza muri Edeni hamwe Adamu na Eva babaga. Urahazi? Ndabemerera nawe umaze kumenya akazi. Erega baranzi n'iwacu nahavuye ntari ikiganda. Wajya kubwira nyoko bahanguye. Hariho ko kavugwa. Wowe wa mwana uguze ahantu musa. Ariko iki gikapu gikuye mwana we mu ishyamba mu kigunda. Mu kigunda yicaye. Wagiye mu butayu. Nyine nagiye gusenga dutashye ariko nicyo natoraguye nyine. Abantu bari abantu benshi sinzi ibintu nabonaga bareba bose ngo baze barebe nanjye mpita nitora. Cyari gifite bande? Nyine bari abantu harimo n'abandi mwajyaga mukorana mu itsinda. Mbona utangaza umugeni. Yes! Ibyo bitumye utangara. Himugisha wibi. Mabuja murakiza we. Ayo mafaranga yakuye. Murakiza. Ye. Uyu mwana wari nawe azi ubwenge. Mu gihe amafaranga yakuye. Mu gicyana cya Mabuja murakize murahita munyongerera umushahara rwose. Harimo amafaranga. Va mu maso. Amafaranga. Mabuja murakize murahita munyongeza umushahara rwose. Aya mafaranga yakuye. Wagiye kwibuza amafaranga. Genda mva mu maso. Umva umushahara muri mu maso nawe mva umva. Gira kuvuye ngano icyo ngira ngo ngandire n'amatamu. Uba buhuje. Uzi ko naje ntabizi ko iki gikapu cyuzuye amafaranga. Nigeze ngo ni imyenda yajyanye. Sipera avuye hano arimarira ngo bamwibye igikapu cy'amafaranga. Nanjye njya kureba wa mwana turahuye turabisikanye hano ku rugi rwacu. Umugisha yanjye ariko mbega umwana nabyaye. Koko kubura mwana zamugire gute? Naramubona naricusaga none reba nawe muboneye mbere y'ikigeragezo. Ipinda ry'amafaranga agana kuriya koko umwana agatinyuka akayaterura. Se amafaranga buriya ni ayandi koko yayibye hehe? Ni banki Naya yamenye? Sipera, ariko na wowe njye nabikubwire, naya Sipera. Sipera uriya muri kumwe mu itsinda? Iyi kandi yarayitsinda, aya mafaranga ngiye kuyamushyira. Gusa itsinda Ntabwo naba umujura. Ndasaba ijambo, nyakubahwa perezida. Umwanya ni uwawe. Nahuye n'ikibazo ku cyumweru gishize ubwo twavaga mu itsinda, banyiba amafaranga ndi kumwe n'abanyamuryango twari dutahanye y'itsinda yose, harimo n'ayanjye. Abanyamuryango bose twari turi kumwe barampinduka, bagira ngo amafaranga ni njyewe ngo wagize, bampindura ko ndi umujura. Ngo iki? Ntabwo ndi kubyumva neza. Nyakubahwa perezida, twari turi kumwe n'abandi banyamuryango, bampindura umujura, bavuga yuko ari njye wiyibishije amafaranga kandi harimo n'ayanjye. Nari ntagize, nari mvuye kubikuza kuri banki, nari ntaranayageza mu rugo koko nahise nca mu itsinda. None ubu ikibazo mfite, abanyamuryango bose bagenda bavuga yuko amafaranga yabo nayajyanye, ngo nafatanyije n'abajura. Nyakubahwa perezida, ijambo nari mfite ni iryo. Nkimara kumva ko amafaranga yabuze nagize ikibazo ko twateganyaga kuzagabana muri iyi minsi iri imbere. Ubu amafaranga azava hehe? Mu by'ukuri nanjye ikibazo nari mfite, batwaye ari amafaranga tutibuka umubare nyawo w'amafaranga yari ahari. Mwatubwira uko yanganaga? Murakoze abanyamuryango. Koko nk'uko bifuje kumenya amafaranga yacu dutekereza ko yaba yaribwe, uwo munsi twateranye hari hatashye amafaranga 836,000. Murakoze mwebwe mubajije ibibazo. Ntimugire impungenge, nk'uko uyu mwanditsi ababwiye, mu by'ukuri icyo kibazo cyabaye n'ahari, ariko naracyumvishije ariko sinacyumva neza. Ariko njye nk'umuyobozi nakomeje gukora iperereza, tuza kumenya n'aho ayo mafaranga aherereye. Nawe nyamuryango rero, ejo mu gitondo tuzazindukira kuri wa mugore watubikiraga, twaje gusanga umwana we ari we wayatwaye. Mu gitondo turaza kuzindukirayo. Kereka ahubwo niba hari uwundi muntu yagira icyo abivugaho. Gute? N'ukuntu yikurikiye ingabo ko yagiye ubwo yatwaye. Burya koko niwe wari wanyibye! Mana we, nimwumva koko mwangira ku mutwayi kandi ari we wanyibye, nimwumva. We ko mutazishobora. Imico mibi gutera ariba, mbese ibintu byose ni wowe, ibintu byose yarabimaze hano.